ndavuze ngo pfukama, pfukama hasi aha. Pfukama hasi. Ndazira iki? Mu by'ukuri ndazira iki? Twagiye rero n'uburyo video nk'izi ngizi zikorwa, aho umuntu ashobora kwikoramo video z'abantu babiri batandukanye kandi ari umuntu umwe. Tugiye kurebera hamwe etape par etape uburyo ki ushobora gukora video uri umuntu umwe ukayikoramo abantu babiri ndetse bambaye n'ibintu bitandukanye, ku buryo ubireba ashobora kwibaza ngo ese uyu muntu ni umuntu umwe. Twagiye rero mbere na mbere etape turihuta kugira ngo iyi video itabarambira ijye kuba ngufiya. Urabanza ufate video donc uri muri side imwe uteganya ko wa muntu wa mbere aba yicayemo. Video rero urayikodinga bisanzwe, numara kurikodinga iyi video hano twayirikodingiye ku gitambaro cy'icyatsi kibisi nacyo gifite icyo gisobanura mu bijyanye no gukora filime ndetse na video. Niturangiza urabona ko hano tuyikuyemo tugiye kwihindura kugira ngo wenda imyambaro ibe itandukanye. Tujya kwicara mu yindi side, noneho tuvuge speech ya wa muntu umusubiza. Ahangaha urabona ko arimo arabaza wa wundi waramubwiye ati pfukama. Ahangaha hari izi video rero turajya muri application ya CapCut turajyamo dushyire muri new project dukurure ya video ya mbere. Video ya mbere turayizanye. Ahangaha rero turakeneye kubera ko ushobora kuzifata ari uduce tubiri cyangwa se ukayifata ari imwe, ariko aho video ya mbere irangirira naho iya kabiri itangirira agace ko mo hagati ugakata rero ukoresheje CapCut. Ukoresha iyi application ya CapCut kuri Spring, ni ukuvuga ngo wemezamo warangiza ukajya kuri Spring ukakimanyura ukajya naho video ya kabiri itangirira ukajya kuri Spring. Rero twihuse duhise tubonamo uduce tubiri. Agace ka mbere rero dukanze muri aho bita overlay tugashyira munsi ya ka kabiri. Ahangaha rero turihuta kugira ngo iyi video itabarambira. Wowe rero uri bukurikirane iyi video kugeza irangira, waba ufite ubushobozi bwo gukora video yawe, za video mubona abantu ukagira ngo ni abantu babiri impanga kandi ari umuntu umwe wabikoze, uraba ufite ubushobozi bwo gukora video yawe. Hano rero tugiye muri kuri ya video ya kabiri turayemeje, tugiye muri mask tukande kuri horizontal duslidinge tumanuka kuriya. Urabona ko deja kuri screen yacu hamaze kubonekaho abantu babiri batandukanye. B'abantu nubwo bari twabikoze ari umuntu umwe yimutse mu gice kimwe akajya mu kindi, ariko noneho kuri icyo gitambaro cy'icyatsi twamaze kubona ko bamaze kuba noneho abantu babiri. Hasigaye rero editing, aho turi bufate n'iki gitambaro gisa gutya tugikureho dushyireho background twifuza. Abantu benshi mubona bicaye muri studio kuko video zose baba bazikoreye hehe muri studio. Hari na video bakorera rwose ahantu hasa nabi, ariko bitewe na manevure zo kweditinga ukabona wowe ukaba utamenya aho bakoreye izo video. Ahangaha rero turimo turashaka uburyo kiriya gice tudashaka tugikataho. Nk'uko bisanzwe wemeza muri icyo gice kikazengurukwa n'akantu k'umweru, noneho ugakanda muri Spring, noneho ka gace ko hino udashaka wakemezamo ugakanda delete bisanzwe nko gusiba nyine. Urabona ko kugira ngo video imwe itaza kuba isumba indi, ni utuvideo tubiri ariko turashaka kudukoramo akavideo kamwe, video imwe, aho turi bubone umuntu asubizanya n'undi kandi ari umuntu umwe nk'uko twabibonye mu ntangiriro z'iyi video. Turacyakomeje rero. Ahangaha rero urabona ko video zamaze kuboneka, ariko urabona ko igice cy'iburyo n'igice cy'ibumoso ntago bisa neza ijana ku ijana. Byumvikane ko ushobora kubikorera ku gitambaro cy'icyatsi, no kuba utagifite byose ukabikorera ku gikuta cyangwa se n'ahandi hantu uri. Essentiel ni uko video aho wayiteretse, aho wateretse kamera cyangwa se telefoni kurikodinga iba itanyeganyega, itabuje. Igomba kuba itabuje. Urabona ko biragaragara. Dusigaje procedure z'uburyo dushobora gufata aba bantu twise babiri kandi ari umuntu umwe, noneho tugakuraho iyi background tugashyiraho background tugize dute dushaka. Mbere na mbere tugiye turabanza exporting cyangwa se dusavinga iyi video. Turabanje turayisavinga, ariko tuyisavinga iriho iki ryabara ry'icyatsi kibisi, yabaye saved. Ahangaha rero nshatse najya no muri application nubwo n'indi bikora, reka mbereke n'uburyo dushobora kwifashisha noneho InShot dukuraho background.
ni ukugira ngo application zose mubashe kumenya ngo izi application zikoreshwa zite. Tugiye muri InShoots, dukurura ya video yacu. Aha ngaha tugiye kurimuvinga iyi remove ya watermark kugira ngo uzabibona tuzabona ngo ni application bakoresheje. Urayirimuvinga rero ikavaho. Urabona twazanye ya video yacu twamaze gukora. Video twayizanye noneho turashaka gushyiramo iki background. Tugiye gushaka ifoto aha ngaha turi bukoreshe nka background ku buryo utubona atubona twicaye inyuma y'iyo background cyangwa se iki gikuta. Twemezeho iyi foto. Tugiye gushyiraho aka gafoto ku buryo ubibona twicaye imbere y'imeza iri mu ishusho imeze uko. Urabona tujya kuri kariya kamenyetso k'umusaraba gatukura tukemezaho tukadingaho foto, ya foto ikaza. Aha ngaha rero tugiye gufata ya shusho nanone tuyigire overlay. Iyi shusho turayizamura noneho tuyiringanize n'iki na ya foto. Turakurura ukoramo ugaslidinga uzana hino nta bundi buhanga bisaba. Na ya foto nayo iyo ushaka kuyikwedura bitewe n'uko ikiganiro kigenda ukoramo foto ukayislidinga uyijyana ukageza ku minota ushaka kuyigezaho. Aha ngaha rero twihuse tuhita tujya hehe? Aha ngaha twihuse tuhita tujya mu buryo bwo kurimuvinga ya background. Twemeza hehe? Twemeza muri ya features dushaka gukuraho background. Hanyuma tukajya hehe? Tukajya muri cutout. Cutout hari uburyo bwa cutout, hari n'uburyo bwa chroma. Turajya muri chroma rero aka kazeru turagenda tukimara kugakoza neza kuri rya bara dushaka kurimuvinga. Biratangira bitwereke ko iryo bara ryatangiye kuba removed ariko completely ntabwo rirashiraho. Niyo mpamvu tuzana aka kantu ka strength tukakazana. Uko tukazana baba bagenda batwereka uburyo ki n'urwego bigeraho bari muvinga iki background. Wirinda kurenza cyane cyangwa se gushyira donc ahabanza cyane kugira ngo n'ubundi rya bara ry'icyatsi cyangwa se ry'ubururu wakoresheje ritaza gusigaramo. Ubu bireba uko uregera ni nako iryo bara rigenda rivaho. Urabona ko deja twamaze kubona video yacu aho umuntu yicaye ahantu hadesigninze uko twebwe tubishaka, hasigaye video yacu tukayisevinga uko twebwe tubishaka. Wowe rero wabonye ko iki kiganiro cyagufasha, kora like, ukore share ko wifuza gusangiza. Niba utarakora subscribe ukore subscribe kugira ngo tujye tubana mu biganiro byacu by'amasomo atandukanye. Abakunda rero mwebwe mukurikirana ibiganiro byacu murebe mudushyigikira mu buryo bumwe cyangwa ubundi, komeze mubane natwe.